hegitari 600 z'umuceri nizo zangijwe n'imvura mu bishanga bya Rurambi na Gashora mu karere ka Bugesera muri mwaka w'2022. Ibi ngo byahungabanyije bikomeye abahinzi. Biteganyaga kwezi toni 300 by'umuceri. Ibihumbi bitatu by'umuceri uyu munsi igiciro cy'umuceri kiri hagati ya 300 na 305 ku muceri mugufi na 300 hafi 30 ku muceri muremure. Ubwo waze byonyine ukumva ntuzi hafi miliyari y'amafaranga. Ubwo urumva nicyo niyo tweza tuba duhingira kugira ngo twunguke. Ariko iyo uvuze ngo ku gishoro urumva ko nta nyungu irimo. Ubu ahubwo ari ukunganiye kuri ya yandi yawe washoye. Ariko twebwe twateganyaga yuko twunguka. Ntabwo twifuza ko byatwarwa kuko turahomba igihumbi cyo kiriho. Twebwe ibyangiritse byacu twabashijwe kwishyurwa 238,000 n'udufaranga turengaho dukeya, tugenda tuyagabanya abanyamuryango batware bitewe n'uko bagiye batwarwa batwarirwa. Ubwo ngubwo turabishyura nta kibazo twagize. Kuri uyu munsi tukaba tugishimira ko baduhurije ahangaha, byaduhaye imbaraga nyinshi n'umurongo tugomba kugenderaho. Umuyobozi w'akarere ka Bugesera Mutabazi Rishari avuga ko iki kibazo kibiza gikunze kwibasira aka karere giteye impungenge, hakaniyongeraho ko n'umuco wo gushingana ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi utarakwira cyane mu baturage, ngo nibura umuturage mu gihe cy'ibibazo ajya aba yizeye kongera kubona igishoro. Navuga yuko bikiri hasi, ntabwo abahinzi bari babyinjiramo neza. Navuga ko n'uyu ari wo mwaka wa mbere bikozwe. Birumvikana rero ko mu kubyinjiramo habaho impungenge, habaho kutabisobanukirwa. Ariko kuba n'ababyinjiyemo bwa mbere muri uyu mwaka imvugo ibaye ingiro bakabona baranishyuwe, biraza kudufasha kubikoresha kugira ngo bibe ubuhamya no ku bandi batarabyinjiramo nabo babiyoboke. Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Minagri ivuga ko imibare y'ubwishingizi ikiri hasi, kuko kuri ubu mu gihugu hose hamaze kwishingirwa inka 18,000, hakaba kandi hamaze kwishingirwa hegitari z'ubutaka nazo 18,000. Aha niho umunyamabanga uhoraho muri iyi minisiteri Musabyimana Jean Claude ahera agira inama abaturage cyo gushingana ibyabo ngo birinde ibihombo. Icya mbere ni uko iyi gahunda ni nziza. Bose turakangurira ko niba koko bashaka kugira ubuhinzi n'ubworozi umwuga, barashishikarizwa kubikora neza. Kubikora neza rero ntabwo ari ugutera imbuto nziza, gukoresha ifumbire gusa no guhingira ku gihe, ahubwo harimo no kongeraho gufatira ubwishingizi byaba ibyo wahinze cyangwa se amatungo woroye, kugira ngo niugira n'ikibazo cyo guhura n'ikiza icyo ari cyo cyose uzashobore gushumbushwa igihe icyo ari cyo cyose. Mu makoperative 10 yahinze umuceri mu karere ka Bugesera, 7 niyo yahuye n'igihombo. Muri zo yitwa Korimaru ikaba yarahombye umuceri wari ku buso bwa hegitari 545, ikaba yishyuweho miliyoni 192 n'ibihumbi 318 na 834 mu mafaranga y'u Rwanda. Ni mu gihe amakoperative yose yishyuye miliyoni 225 ibihumbi 893 n'amafaranga 378 y'u Rwanda. Iyi gahunda yiswe Tekana Muhinzi Mworozi urishingiwe iri gukwirakwizwa mu gihugu hose, ikaba igamije gufasha abahinzi n'aborozi guhinga batikandagira kubera ibibazo bya hato na hato by'ibiza, ikaba ari imwe mu bisubizo bizafasha abaturage guhangana n'ibiza, dore ko n'imyaka yishingirwa iri kongerwa kimwe n'amatungo. Jean Claude Kwizera, Televiziyo Rwanda, i Bugesera.